muraho cyane, ndabasuhuje mwese abanyumva, ndabifuriza amahoro, ndabifuriza ubuzima bwiza, ndabifuriza ibyishimo, ndabifuriza ubuzima buzira umuze, ndabifuriza ibyiza byose bituruka ku Mana. Ngiye mwumva nitwa Nirere Eunice, undi navukiye mu majyepfo, niho iwacu, niho n'ababyeyi banjye bavukiye, urebye niho nkomoko yanjye. Muri aka kanya rero nafashe umwanya wanjye, numva nshaka kubasangiza inkuru yanjye. Mfite inkuru ndende cyane, ariko ntago nahita nyivuga umwanya umwe ngo nyirangize. Ndababwira inkuru yanjye muri make ukuntu imeze, ukuntu yari imeze, kuko nyimaranye igihe, ndakuze, maze kugira imyaka 41. Ndakuze ko byenda kose, hari imyaka namaze kurenga imyaka y'ubuto, nageze imyaka y'abantu bakuru. Namaze igihe kinini mboshye umutima, byarananiye kuvuga inkuru yanjye, ntabuhokeye kuyivuga, nyitekereza amarira akanyica, nkahora ndira mu mutima, niyo naba ntabigaragaje inyuma ngo umuntu ambone, ariko umutima wanjye ugahorana ikidodo, nkajya numva uratera urakubita, kubera numvaga mpora nishinja ikibi. Mu by'ukuri inkuru yanjye, impamvu nahoranaga umutima umeze gutyo, kugera ku rwego rw'uko mama yapfuye atampaye imbabazi ngo avuge yature n'akanwa ke kambabariye, byatumye numva ntari umuntu, nkahora numva ibibi byose ari njyewe bikwiriye, kubera icyo kintu mu by'ukuri nakoreye mama, kigatuma arinda apfa adafunguye akanwa ke ngo ambwire ko ambabariye. Namaze igihe rero mboshye umutima, amarangamutima yanjye adakora, kubera inkuru yanjye nyine, kubera ubuzima naciyemo, kubivuga bikanga. N'abagize ngo barabizi, ngo wavuze ukabohoka Nirere akaba Nirere, kubohoka bikamunanira. Haciye iminsi rero mbohotse, ndavuga ni byiza ko ngira abantu nganiriza iyi nkuru ikumvwa na benshi, abo bizakundira ko bayumva, kuko nzi neza ko amakosa nakoze hari n'abandi bayakora, hari n'abandi bayakoze, hari n'abandi bakiboshye. Ni byiza ko nabo bagera igihe bakabohoka, kuko nubwo umuntu yakora icyaha cyangwa yakora ikosa, ariko biba bikwiriye yuko igihe kigera akabohoka, agasubira mu buzima busanzwe, kuko ubu ukiriho ugihumeka, ukeneye kuwutegura ejo hazaza. Guhora rero uziritswe n'ikintu kimwe bituma udatera intambwe. Reka ntangire inkuru yanjye. Inkuru yanjye nabibabwiye imyaka yanjye, nababwiye aho navukiye. Birumvikana navutse nk'abandi bana, ariko cyari gitandukanyemo gake, kuko navukiye mu rugo rukennye cyane. Sino gukena kundi, nuko mama yatewe inda umusore bakundanaga, amutera inda, umusore ntiyamufasha, ntiyamuba hafi, ariko mama arayemera, ntiyankuramo inda, kuko naragerageje kubibaririza, ndabimenya neza. Se mama yaba yaragejeje no kunkuramo ngo byange, baravuga bati nimba ari umukobwa wakomeye mu kintu yari agezemo, mu cyari kimubayeho, ni mama wawe. Mama rero yaratwise, umugabo ntiyamuba hafi, ntiyamufasha, yari umusore nyine udashaka kwica ibigwi bye no gukomeza kugaragara. Mama nawe arakomera, ntiyamutera hejuru ngo ajya amugenda bibi bintu bibi cyane, ahubwo arakomera, avuga ninjye wakoze ikosa, ngomba no kuryirengera. Arantwita, igihe kiragera ajya kubyara, urumva ubuzima yari arimo bw'umukobwa udafite uwumufasha, udafite uwumwitaho, murabyumva namwe. Arihangana,
aragenda kwa muganga igihe cyo kubyara, aragenda arambyara, ariko abyara nta mituweli, nta bundi bufasha na bumwe afite, just ari kugira ngo nyine icyo nacyo kibe kirangire. Kwa muganga baramugumanye, baramubwira abanza wishyura ibi n'ibi ubundi tukure kuri. Ariko umunsi umwe uragera, mama aravuga ati ntabwo nzaguma muri ibi bitaro kuko n'ubundi ntabwo mfite uzamfasha kubivamo. Afata umwanzuro wo kunshikana, birumvikana njyewe. Umunsi umwe ari ninjoro nyine ashaka uburyo nyine bwo yari amaze kwiga aho hantu, yari amaze igihe muri icyo kigo nderabuzima, yari yaramaze kukimenya, yarabonye ahazacikira. Ibyo bintu arabikora, arurira, mera nk'unjugunya hasi. Njye nta gikomere mfite cyangwa se nta mvune mfite icyo gihe, ngira ngo nuko umuntu ari uruhinja n'amagufa atarakomera n'iki. Njye nararokotse, ariko kubw'ibyago we yuriye asimbuka nabi, aravunika cyane rwose, amaguru amera nk'aho yigonze ku buryo kugenda byaranze biranga. Hanyuma aragerageza muri iryo shyamba, arakururuka hasi, ibiti bimwica n'iki ngo arebe ko yagera ahantu hazamugeraho umuntu. Ni koko niko byaje kugenda. Haje abahinzi mu rukerera, bamugeraho, baradutwara njye nawe, ngo nyine birumvikana barabagira neza, badushyira mu kazu k'inyuma, abariho anderera muri ako kazu ko muri urwo rugo, cyaze bakadufasha ibyo kurya. Tubaho mu buzima wenda butari bwiza cyane, kuko birumvikana mama yahise ahakura imvune y'igihe cyose, n'ubushobozi buke, nta n'akagare nta n'iki, agahora akururuka hasi. Ariko muri byose kamufata, kankorera ibishoboka byose nk'umubyeyi nyine n'umwana we. Tubaho gutyo, ndagenda ndakura, mba umukobwa mwiza muremure w'inzobe. Birambabaza niyo ndi kubivuga, ariko reka mbivuge. Ndakura, ndiga primaire, ndiga muri secondaire ndayirangiza, sinabasha gukomeza kaminuza, ariko byibuze secondaire narayisoje mu bushobozi buke, mu gusabiriza kwa mama, mu kungirira impuhwe ko ku ishuri kuko naratsindaga neza. Ndangije amashuri yisumbuye, mva ku bwanjye nyine murabyumva namwe, nkabona ndi mwiza cyane, nkabona ubwo burebure, nkabona iyo nzobe, nkabona byose biragenda ntwarwa n'ubwibone bwinshi bwo kwibona nyine, kwiyumva. Ngeraho numva ntabwo nyifiya, numva sinkifite, ntabwo mama wanjye ntabwo nyimufite nka mama wanjye, numva ntabwo nyiri proud ya mama wanjye, ntabwo numva sinkishimiye ko ari mama wanjye. Nuko birangira nyine ntakimwita mama, ntagitaha mu rugo, nshaka umwana w'inshuti yanjye, nkajya ntaha iwabo nyine, umwana we twabaye inshuti cyane, mama warankunda, ariko nkavuga ko nta babyeyi ngira, ariko kumubwana ntikabure nka rimwe nkajya nza kumureba. Mama abana agahinda ko kuba ntamwitaho, murabyumva namwe. Birangira nyine umunsi umwe, ahantu nakoraga nagezeho nyine mbona akazi ahantu muri bare, yari resitora bare, haza kuza abantu kuharira ari abanyamahanga, mbakira neza. Umwe muri barankunda pe, nubwo bwiza n'iki ubwitonzi nari mfite, ariko umutima wanjye ntabwo wari mwiza. Arankunda cyane, atangira kujya, bari bafite ikigo aho hafi, ubwo ni nka visite bari baraje gukora muri icyo kigo. Hari ikigo cy'abazungu, noneho abo bazungu bari baraje kukisuramo, birangira ari uwo musore nyine ari umenye, turakundana muri ubwo buryo.
turakundana cyane nyine, akageza kundeba muri urwo rugo nyine, twavuga ko n'ababyeyi ngira, tubana nawe gutyo, tuba inshuti. Igihe kiragera arambwira ati ndashaka ko dukora ubukwe tukabana nk'umugabo n'umugore. Ubwo ankura no muri ako kazi, arambwira nta mpamvu yo gukora kariya kazi, uhura n'abantu benshi hariya, ntabwo nizeye umutekano wawe, ngwino mu rugo iwanyu nzajya mboherereza buri kimwe gishoboka. Agakora sitoke, agakora ibiki, urumva kubera no kuba urwo rugo narwo ruzi yuko nta babyeyi ngira, ntabwo byari byoroshye ko ngira n'ibyo nterura ngo nshyire mama. Ariko kubera no kwishyiramo ikinyoma gikabije cyo kumva yuko nta mama ngira, byarangiye ahari no mu mutwe wanjye numva nta mama ngira, nkajya numva nyine nagakiri hafi mu mutwe wanjye. Ariko urumva mama aho yarara agahinda kendaga kuzamwica, nkabura uko ntwara ibintu ngo mbimushyire, ariko binshira no mu mutwe ngeza mumera nkaho nta mama ngira. Umuzungu birangira nyemereye ubukwe, dupanga n'amatariki n'ibintu byose. Ariko ubwo ngubwo nyine igihe cy'ubukwe kigeze nibwo natekereje mama, ndavuga se nzamuhera hehe, ikindi se nzamuzana nkande, ikindi se kazankoza isoni ukuntu ameze, gushakwa mu bazungu nkajya numva abazungu nyine ni nk'ibitangaza, ni nk'Imana, ni nk'abantu nyine batabaho. Nkavuga mu bwije ukuri ashobora guhita nyanga, abonye aho naturutse ashobora guhita nyanga, abonye mama ashobora guhita nyanga. Ibintu byinshi biranyica mu mutwe, numva ko umuzungu ari umuntu utabaho udasanzwe, kumubwiza ukuri birananira. Ntabwo nabona ukuntu mbibabwira. Narakunzwe we, ndakundwa cyane, ariko narya n'ibimanuke, nanywa n'ibimanuke, keya zose mva nta hantu zinkora. Igihe kirashira nyine, igihe cy'ubukwe nacyo kiraza. Buse mbatangirire mbabwira inkuru yanjye yo gutegura ubukwe, ukuntu nabuteguraga, ariko umutima wanjye ntariho habe namba. Igihe cyaje kugera, ubukwe butegurwa n'uwo muryango nari narabayemo maze gukura, birumvikana ugezemo nkuze. Abari bo bategura ubukwe, ngewe nigira nkaho nta namba, nta hantu mfite nkomoka. Igihe cy'ubukwe kiragera, nkora ubukwe bw'amafaranga menshi, ahantu heza, bwatahushywe n'abantu benshi ntazi, wumva guseka ni kwari kurimo. N'inshuti zanjye zaho ngaho mu Rusisiro aho nari narakuriye, sinagombaga kuzibwira kugira ngo atazagira abavuga ibyanjye. Birumvikana nahise mba undi muntu nyine umushyashya, udafite aho akomoka. Ubwo nyine ngira n'inshuti nshyashya z'aho hantu, aba arizo zitaha ubukwe bwanjye, aba arizo zinyambarira ibintu byose. Mumbaze ngo byagenze gute mu bukwe bwawe? Umuzungu yari yarabwiye rero ntabwo ababyeyi banjye bazaza mbere, ahubwo bazazira rimwe mu bukwe. Ni koko niko byagenze. Ku munsi w'ubukwe ababyeyi be baraje, baza umunsi umwe mbere, tubona ari nijoro, ejo aribwo hari ubukwe. Baraza, ngiye kubona mbona papa w'uwo musore, mbona araje, baza ngo yari ameze gute. Aza ari mu kagare, afite ubumuga, adakandagira, nyine agendera mu kagare, ari mama we umusunitse. Ese muribuka ko mama namwishongoyeho bitewe n'ubumuga yari afite, mbona yankoze isoni, kunakururuka hasi n'ibiki. Mbona umuzungu araje, urabizi ukuntu abazungu batijena, mama wamusunitse, mama w'umuhungu nawe amufashe akaboko, amufata amusoma, basoma mama we bishimye. Araza akimbona, hi sweetheart, biki, uyu niwe mama wanjye, uyu niwe papa wanjye, ariko papa wanjye ari mwiza, ari proud ye, ari hejuru cyane, ari mu bicu,
ari nyine atari urose yereka mama we na papa we umukazana. Nkibabona ndarira amarira aranyica. Abazungu murabazi bagira ngo nyine nuko mbyishimiye cyane, nakibuka ndi bihemu ndi mubi. Ndabasuhuza akakomeza ambwira wite kuri papa, wite kuri papa, akajya agenda nk'ari agiye nko muri alimentation, wite kuri papa, nirere wanjye, wite kuri papa. Ntangira kwita ku mubyeyi w'abandi ufite ubumuga, wanjye yarananiye kandi koko nagombaga kumwitaho nka data bukwe. Mwitaho nyine, bakagenda bakajya no mu kazi, nkamusigarana muri iyo minsi nyine kuko bwakeye ubukwe buba. Hanyuma nyine dukora ubukwe burarangira, amafaranga ameneka, ibyo kunywa, ibyo kurya, mbese twaciye agahigo. Nyuma yaho nyine nibwo nakomeje kujya nita kuri papa wawe kuko twamaze igihe nyine bagombaga kumenya tugiye kubaho gute mu Rwanda. Ntabwo bahise basubirayo, birumvikana twamaranye igihe mu Rwanda. Ninjye rero mwitagaho nta kazi nari mfite. Rero umugabo we yakoraga muri icyo kigo nyine yari yaraje kuhatanga amaserivisi atandukanye. Hanyuma njye nkaguma mu rugo na mama w'umugabo na data bukwe. Nkanjye rero nk'umugore muto ukiri muto nagombaga kuba ari njye wubaha serivisi zose. Nk'umuntu basanze mu gihugu ninjye wagombaga kubatembereza, ninjye wagombaga kuba serivisi zose bari bakeneye. Uko mbikora umutima ukanjya nkajya numva nanakwiyahura. Umugabo muri weekend akansohokana, tukagenda ku mazi, tukagenda mu mahoteli y'inyenyeri, tukagenda ahantu hose, ariko akajya abibona ko nta byishimo mfite neza, akabibona agahora ambaza, hey sweetheart, ko mutishimye, what happened, byahinze gute, ese niki nakoze kitameze neza, ese ni gute nakwitwaye kutari kwiza, tell me please. Nkamureba nkumva namubwira ati icyakubwira inyamaswa uri kumwe nayo. Nimba nabyita erezima, nimba nabyita amarezima, nyine igihe kimwe na kimwe akaba atanahari ariko agatanga ibisabwa byose, akambwira usohokane mama, usohokane na papa. Birumvikana hari aho twamuteruraga, nkabasohokana nkabajyana he na hehe. Ubuzima bubayemo gutamikana, guseka, gusomana, nyine bikansaba ko nanjye nitwara nk'uko nyine nkabyitwaramo gutyo nyine. Ariko nshira numva umutima ukanyica, nkavuga ariko ndi muntu nyabake. Igihe kiza kugera ndavuga no, nirere, ugomba kuvuga ukuri, nawe ubundi uzapfa nabi. Nza kudesida kubwira umugabo wanjye ukuri, ariko ngo nyine ababyeyi be bagezeho basubira mu gihugu cyabo barataha. Ariko ko nabonaga mbangamiye umugabo tubana, igihe kigera nkigunga, igihe kikagera nkaribwa umutima, ndavuga ngomba kubwira umugabo ukuri. Turasohoka, twicaye kwa kundi muri kuganira iby'ubuzima, mubwirana amateka, musubiramo muterana inkuru zanyu z'urukundo. Ngeze ndamubwira, hey, mfite ikintu mu mutima wanjye ntakubwiye. Abazungu rero bazi, come on tell me, mbwira nta kibazo, inshuti yanjye mbwira. Ndamubwira no, banza umpromisinge ko ikintu ngiye kukubwira kitari butuma unyanga, epui kitari buze no gutuma untera icyizere. Arambwira naragukunze, nasize ibintu byose, nahisemo kuguma mu gihugu cyawe kubera urukundo nari ngufitiye, rero nta kintu na kimwe ntakumvamo, mbwira buhoka. Njyaho ndamubwira uwo ndi we wanyawe, umva nshuti zanjye, ndamubwira koko ibintu byose, mubwiza ukuri, mubwira inkuru yanjye n'ubwibone bwanjye no kwishyira hejuru kwanjye kwatumye nanga kwerekana mama wanjye. ndamubwira ibintu byose, mama wanjye ukuntu yavunitse atoroka ibitaro kugira ngo antware,
ariko namara gukura nkajya mbona ntabwo nkwiye kwerekana ko ari mama wanjye kubera ubumuga yari afite, ntafite n'ubushobozi bwo kumuzamura wenda ngo ngire ubundi buzima mubeshaho. Nawe mubonye nk'umuzungu ukunze ko abazungu ari abantu bari hejuru iriya, numva ntabwo yakakira ibyo bintu, nanga kubikubwira. Ndabimubwira ukuntu nyine na hariya nari mbaye ntabona bazi, bamfashe gutyo kubera n'inshuti n'umwana wabo. Ndamubwira ibintu byose. Umuzungu ararira arumirwa, arambwira uri umuntu nyabaki. Ndambwira please don't judge me, winjudginga uko nanjye nari judginze ku rwego rw'uko n'uwambwira ngo akira igihano runaka ntacyakira. Kubw'amahirwe twavuye twiyunze, arampobera, arambabarira, arambwira yes bibaho ariko warahemutse, ubu tuvugana uracya tujya kureba mama wawe. Mombasa twaragiye, bwarakeye turagenda tujya kureba mama wanjye. Twageze ahantu bari batuye, twahayobewe, twahageze tugasanga ibintu byose byarahindutse, imyaka yarishize nagerayo. Twabajije buri umwe wese akajya duhakana, akatubwira ntabwo tuzi abo bantu, barahubatse, bahahinduye, ibintu byose byarahindutse, bahacishije imihanda. Umva ntabwo nabona ukuntu mbibabwira. Ndavuga noneho ndapfuye, birarangiye. Sinari nzi niba mama akiriho, sinari nzi ikintu na kimwe. Birangira neza mbuze mama. Nabaza umuntu wese ati ntabwo tumuzi, ntabwo tubazi, aba ntabwo tubazi. Mfata umwanzuro wo kujya ku murenge waho. Ndavuga ko byenda kose bafite ama records, simbizi, ntabwo mbizi ko ari nko kwiyahura. Njya ku murenge ku bwa Yamana, masanga umwana twari twarakuranye akora kuri uwo murenge. Ahita amubwira nyine inkuru yose ukuntu yagenze, mama ukuntu yaje kurwara cyane akaremba, abo babanaga nabo bakamwinubira, akavuga nimba wararetswe n'umwana wawe, twebwe turi abantu banyabake gukomeza kubana nawe. Bakamujugunya, mama akabaho nabi, ariko akabona ahandi aba nyine. Urumva ntabwo abantu bose ari babi, haracyariho abantu bafite imitima myiza mizima. Arambwira byose, arambwira ukuntu bimukiye Iburasirazuba, abantu bamutwaye ariho bamujyanye, bagerageje no kumuvuza ariko biranga, agendera mu kagare. Ubu nyine abayeho nk'umuntu w'ubumuga, ariko yageze aho nyine yihangira umurimo w'amaboko w'intoki, kuko yari yaravunitse amaguru gusa intoki, amaboko ari mazima. Arafuma, adoda imyenda, imipira, adoda imyambaro nyine akoresheje intoki ze, kandi akabikora neza. Arambwira ibintu byinshi, nuko ndamwinginga nyine tujyana kureba mama ahantu yari atuye. Ndabibona mugeraho nyine, igihe cyo kumugeraho kiragera nyine. Ubwo niko nari kumwe n'umugabo wanjye, ntiyanaye disi. Turagenda nkimubona, none asa neza, mutanagira ngo yarapfuye nabi. Ko kudoda nyine, ko gufuma, kwamuha utwo dufaranga akarya akanywa akisiga, mu maso he hari hameze neza. Akinkubita amaso araturika ararira, nanjye birumvikana. Aho namukubitiye amaso kuko aricaye mu irembo, ndaribona, ndaryibuka, nishobora kumva mu maso. Yicaye mu irembo, naramubonye nanjye arambona, ariko buriya amaraso si ikintu. Urumva narihinduye nyine, imisatsi narishizeho imisatsi, urumva ukuntu yamerukaga kamera. Ntabwo ariko nari nkisa, ariko yarambonye ahita amenya. Njyeweho rwose nta n'ikintu kinini yari yarahinduye. Yari umurokore wambara igitambaro mu mutwe, still niko yari akimaze, ariko nyine ashimishije. Nkimubona nakubise amavi hasi, sinzi ukuntu byagendekeye. Ndagenda gake mfukamye hasi, n'umugabo ibyo nakoraga ubwo nawe nibyo yahise akora. Ntabwo yari azi ikinyarwanda cyinshi, gusa yarumvaga, aracyumva cyinshi, akacyumva, ibyo mvuga akabyumva, ariko kuvuga nyine gutobora ngo avuge byinshi we ntabwo byari bimukundiye. Ndagenda mfukamye, ndinda ngera imbere ya mama, kumuhobera birabanza birananira, ariko umugabo aragenda, ntagenda intambwe imbere yanjye, aramuhobera.
icyo mama yakoze cyari ukurira gusa, kwari ukurira. Nanjye ndamuhobera nyine, aramuhobera ariko ntiyavuga, araceceka. Mama ndamwinginga, mama mvugisha, mama ntiyavuga. Nyiri ku muzungu mama, ariko ubwo nari naramubwiye mbere ko yaramiswe yagenderaga hasi, ayikurura hasi. Ubwo twamusanze byibuze yicaye mu kagara asana neza, ariko mama ntiyavuga. Ndavuga ibintu byose, ndabivuga. Mama ndamubwira ubuzima bwose naciyemo, ndamubwira umutima mubi nagizeho, ubwibone, ndamubwira ibintu byose. Ndarira, ndamwinginga ati mama ndakwinginze, mbabarira. Bakunzi banjye bari kunyumva, inshuti zanjye bari muri kunyumva, bavandimwe muri kunyumva, hari n'abatazi ko ibintu byanjye ariko byari bimeze, ariko batazi nimba ko nyine uwo bazi yanyuze muri ibyo bintu koko. Hari abatabizi, mumbabarire namwe, basabye imbabazi, mumbabarire, ntimumfate nabi. Nimba ari nabyita iminsi ko yari iminsi yanjye y'ubujiji, ntabwo nzi ko nabivuga, ariko nabwiye mama musaba imbabazi. Ndarira, ndapfa imitsi irarega, umutwe uranyica, umugabo amfasha kurira, turarira. Mama ntiyavuga. Ababaga mu rugo baraza barashungera, uko mvuga nabo bakarira, uko musaba imbabazi ko namusize mu rugo, hanakururuka hasi, asohoka ruko agenda yikurura hasi. Nari nkwiye kujya muvomera amazi, nkamuzanira inkwi, nkajya mu gushakisha utwo kurya, nkaba nagaburira mama, ariko ibyo byose sinabikoze. Ahubwo nigize umukobwa w'ubwiza burancuka, inzo birancuka. Mama ndamusiga, nkamusiga ntawe musigiye, habe no kuvuga ati byibuze njye nanahaha muzanire. Ntabwo nzi umutima wari waramfashe uwo ari wo, gusa ni mubi cyane, kuko na n'iyi saha kwibabarira byari byarananiye. Kubera igihe mama yabayeho nabi mu buzima bubi, atarya atanywa, yaje kurwara n'igituntu kimumerera nabi, aza kugira n'izindi ndwara nyine, ama high pressure, akagira ama hypertension, yagiye arwara indwara nyinshi. Urumva, ubuze umugabo, ubuze umwana, byaragiye bimutera indwara nyinshi. No kwivuza, urumva icyo gihe ntiyivuje neza, byagereye bimusigira uburwayi bwinshi mu mubiri we. Birangira rero uko kuntu nyine indwara zagiye zikaba uruhererekane, nta kwivuza neza, aho we yaboneye ubushobozi. Hari indwara zitari zo gukira, urumva hari indwara zita ziba niba nabyita chronique, ntizikire. Urumva, birangira nyine musanganye indwara zingana gutyo, kuko abantu bari bari aho, abo babanaga nibo babimbwiye. Mama wanyu we twamufashe, twamutwaye, yaragize uburwayi bwinshi mu mubiri we, tugerageza kuvuza uko bishoboka, ariko zimwe zanga gukira. Ubu ngubu yabanaga nazo, ubwo umusanzu uku nguku yari akizifite. Mbabazwa rero no kuba mama yanze gutobora ngo avuge, kandi n'ababeshyi barambwiye ati mama wawe yaravugaga ngo usanywe n'iki gitumye uwo mubyeyi atongera kuvuga. Uyu mubyeyi ko yatubaniye muri ubwo bumuga bwe, uyu mubyeyi akadoda imyenda, akadoda ingofero, akadoda amafurari, akadodera imipira. Aka gace dutuyemo nta muntu n'umwe utamuzi, kari umubyeyi umugwaneza, ko hari ababihera ubuntu, abandi bakamuha amafaranga, abandi bakagira bate, ariko ntiyabona umwana utambaye ngo arindire ko iwabo bamuha amafaranga kugira ngo amwambike. Ahubwo yamwambikaga nta kintu kimwe yitayeho. Twebwe twese nta muntu n'umwe udafite ikintu yamudodeye, none uraje no kuvuga biranze. Bamera nkaho nabo banteraye amabuye, ariko hakavamo abakuze bavuga bati abana b'iyi minsi biki. Birangira nyine ubwo igihe cyarageze, dusubira aho dutuye, tukajya dutaha, tukagaruka kumureba. Hadaciye kabiri mama atarongeye kuvuga ngo atobora avuge. Hadaciye kabiri mama yitaba Imana. Ndi mu rugo nakira telefone imbwira ngo
mama wawe twabyutse dusanga yumye yacecetse nyine yagendeye kuko yakaryamye twasanze yagiye yapfuye. Mbega inkuru mbi uwo munsi nakiriye nakiriye inkuru mbi cyane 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 cyane. Amarira aranyica, agahinda karanyica, njya kureba mama haryamye ntakibishoboye. Nari nzi ko ngiye kwikosora amakosa yanjye yose, nari nzi ko ngiye kwitwararika nkamutwara neza, nkareba ko yazongera ururimi rwe rukagobotoka akavuga byibuze akatura ijambo ngo mwana wanjye ndakubabariye. Nekereza ibintu byose, nekereza ukuntu mama agiye nta jambo avuze, numva nsubiye bubisi, mbaho nigunze. Umugabo rero kubana n'abazungu nabyo biragatsindwa, niko navuga. Guhora mbona gutyo biramurenga sigeza yisubirira iwabo, ajya kubibwira iwabo. Papa yanga no kunyakira, aravuga ati kumbi n'uwo mukobwa abanye nawe ibyo bijyo byabaye ibindi nyine, kuko nawe urumva yari afite ubumuga. Yahise avuga ati uriya mukobwa nanjye biriya yankoreraga ntabwo ariko yarankunze, nimba yarataye nyina ubwo urumva agiye yarankunze. Murabyumva nyine namwe. Birangira nyine asigaye agenda ntagaruke, asigaye agenda akamara igihe nyine akazagaruka nka nyuma y'umwaka, kandi nabwo ukabona agaruwe n'aka kazi yari yifitiye. Njyewe yaza nyine ukabona nyine nta bushuti burenze tukifitanye. Birangira ntabyaye, birangira ibintu byanjye byose bibaye bibi. Kubw'amahirwe umugabo aza kongera kungarukira ngirira impuhwe, arambwira ati ni byiza ko tuva muri iki gihugu, n'ubundi nta kintu na kimwe usigaje, mama wawe nawe ugifite, nibaza ko nacyo cyatumaga ukomeza gutsimbarara ku gihugu cyawe. Ndashaka kukujyana iwacu tukareba ko byibuze iwacu bazakubabarira, ukagumana n'ababyeyi banjye, byibuze ukabona ineza y'ababyeyi bwa rimwe, kuko iyo ababyeyi bayibwite bakubyaye ntabwo wayibonye. Tureka abanjye bo bazakugirira impuhwe, ukabona ababyeyi ba kabiri, ugakosora amakosa yawe. Ndabyemera, nagiye ntabona numva ko amakosa yanjye kuko ngiye kuyakosora. Ariko icyo nashakaga kubabwira cyari icyo ngicyo, cyari icyo cy'uko rimwe na rimwe tutajya tubasha kwakira ubuzima tubayemo, rimwe na rimwe kuko ababyeyi bacu ari abakene se, kuko twaturutse mu cyaro se, kuko impamvu ziba nyinshi zituma umuntu yigira undi muntu, akihindura akigira undi muntu ku rwego rw'uko adashaka gutekereza, ashaka kwiyibagiza inkomoko ye. Ni ibintu bibi byica umutima, bikica ubugingo, bikica umubiri. Bivugiye kugira ngo nunzi wese ambabarire, narahindutse, nabaye undi wundi, nicujije amakosa yanjye, ndi no kuyakosorera ku babyeyi b'abandi nubwo atari abanjye bambyaye, ariko babyaye umugabo wanjye. Imana nayo nibaza ko ariyo yampaye igihano cyo kutabyara, kugeza ubu ntabwo ndabyara, ariko ndacyafite icyizere ko isaha n'isaha ahari Imana yazangirira impuhwe ikampa umwana niyo yaba umwe. Munsabire, munsengere, munyingingire Imana, munsabire Imana imbabazi namwe. Murakoze, iyo niyo nkuru yanjye.